Ni mu karere ka Gasabo mu murenge wa Kinyinya mu kagari ka Kagugu mu mudugudu wa Kadobogo nibwo bamwe mu baturage bari basanzwe bazinduka bajya mu mirimo yabo nk'uko bisanzwe baje gutungurwa no gusanga umurambo w'umugabo uri mu kigero cy'imyaka 35 y'amavuko uri mu nzira y'amazi nk'uko abatwaganire babidutangarije. Uzi ko tumusanze buri mu gitondo turuje mu kazi polisi gahita mutwara. Yari yapfuye se? Yo abamuteruye yapfuye. Uno mujyakare wo hari umuntu uza mu gacinji. Ngeze nk'ano nk'abantu tubakorera nyine. Tubona abantu nyine polisi twaye umurambo. Nanye nabyumvishe gutyo mu nkuru kuko nari ne nakagera mu kazi neza ariko bamwe dukorana bo bakora mu muhanda baba mubonye uwo muntu. Namubonye yaguye muri ruhura yubamye nyine. Nta kindi kintu ngeze mubonaho. Yari yapfuye se? Kuri ubu yajyanywe he? Polisi niyo yamutwaye yagiye kumukorera amasuzuma mu bitaro. Bakomeza bagira icyo bavuga ku bijyanye n'uru rupfu rw'uyu mugabo gusa bakagaragaza ko ashobora kuba yishwe. Yego byadutunguye cyane rwose ntabwo byabura kudadutungura no kumva ngo umuntu yapfuye nta gikomere twamubonyeho ibyo urumva ko ni ibintu bidutunguye cyane nta watekereza nk'umuntu. Ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga iyi nkuru imyirondoro ya nyakwigendera yari itari yamenyekana ndetse n'umurambo ukaba wari umaze gutwarwa n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB kugira ngo ujye gukorerwa isuzumwa hamenyekane icyamuhitanye. Remi Ngabonziza, BTN TV mu karere ka Gasabo mu murenge wa Kinyinya. Mu minsi yashize nibwo twabagejejeho inkuru y'abaturage bo mu mirenge ya Gyundwe na Giheke batakaga ko bamwicura burindi nyamara batuye mu mirenge y'umujyi bakavuga ko batekagari cyangwa bagataramira ku kwezi kuko ngo nibwo baba babonye urumuri abenshi ngo bazunguza igishirira ndetse n'ikimuri bakavuga ko bakira rero bacana peteroli gusa ubuyobozi ngo bwabasezeranije ko buzaba umuriro cyakora ngo barategereje amaso ahera mu kirere. Twebwe hano gucana kwacu biragoye ducana ariko tubonye agatoroshi cyangwa se twifashishije agatelefoni gusa ubona ibibazo byo kwiga kw'abana tuba dufite abana kwiga gukora etide nimugoroba bikaba ikibazo nyine twagize ikibazo cyo kandi nta mashanyarazi tugira nk'abandi. Turacyazunguza tujya kureba n'akagano umugano tukagenda tumurika mu nzu ko abana baryama ugasanga nyine biri kutuyobera cyane twagera ahandi hari amataru ukabona tubaye nk'abantu bageze mu mujyi. Umwana ushaka kujya kwiga ajya kwifashisha aho bacana amashanyarazi umugoro wa wose ugasanga nihari tukagira n'ingaruka zo gutunga agatelefoni umuntu ajya gucaginga ugasanga naho bamuhaye umuriro yenda bafite umukozi ugasanga barayimwibye bega nyine dufite ikibazo cyo kutagira umuriro. Ikibazo cy'umuriro hariya ku rwega ni ukuvuga ngo twarategereje ku buryo n'abadepite ubwabo baraje baduha imyaka itanu yarangiye batubwira ngo bazaduha amashanyarazi wapi n'ubu kugeza na n'ubu nta mashanyarazi dufite ndetse gucana ni ugucana itoroshi kugira ngo ubone ikintu mu nzu ni igishinuri ndetse twakora iki akagari kose ka rwega abadepite bari batubwiye ngo nko mu mezi nkangahe bari baraje hano imyaka itanu ibanzira inarenga batubwira ko bazayazana imyaka itanu irarangiye twarategereje wapi nta muriro mbega nta buzima dufite ni igishirira tuzunguza nyine iyo tubonye ako gatoroshi ni ukugura akabuye kataboneka tukazunguza ibishirira peteroli se wabona amafaranga yo kugura peteroli ya buri gihe wenda twagira amahirwe haza aho ukwezi tukarira hanze ubwo kwinjira mu nzu ni ukugenda tuzunguza ibishirira ntabwo kuzunguza igishira hari igihe tuvuga ati twakwitwa imyenda noneho rero tugateka kare tukajya mu nzu kare. Bifuza ko bahabwa umuriro w'amashanyarazi nabo bakaruka kuzunguza ibishirira kuko ngo hari igihe ngo bikanga ko bashobora kwitwikira inzu. Icyifuzo dufite ni uko mwadukorera ubufasha mukaduha umuriro. Ikibazo dufite cyane kitugoye ni umuriro. Umuriro mbega ubona ari ikibazo natwe mutukorere ubuvugizi nyaboneka amashanyarazi azatugereho natwe abana bajye biga umugoroba nta kibazo. Ni ukutuvugira nyine tukareba ko natwe twabona umuriro. Icyakorwa ni uko mwatukorera ubuvugizi natwe twazabona amashanyarazi twari ducana nk'abandi n'amashuri duhari ahari ni ukuvuga ngo abana bariga bagataha ariko naho ku mashuri nta mashanyarazi naho ahari. Umuyobozi wa REG mu karere ka Rusizi Ciza Francis yavuze ko bahaye amasoko ba rwiyemezamirimo yo kugeza umuriro aho utari n'amafaranga yo kubikora ngo arahari arenga miliyoni 600,000 ngira ngo imirenge yose hafi ya yose 18 ya Rusizi imirenge 17 bayikoreyemo ibyo bita ngo planning bakora n'amadevi n'ibikenewe byose 17 usibye umurenge wa Muganza wonyine ni REG ubwacu tuzawikorera yanga amasoko yaratanzwe wenda n'inkuru nziza nababwira ubushobozi bwarabonetse
yango rege mbijega kwa kufite miliyoni magana atandatu yo gukora ibyo bintu kandi mu gihe kigufi gishoboka. Ibikorwa remezo by'ibanze rusange bishoboka Rusizi birahari, zaba ingomero, zaba makusanyirizo ama substations, yaba n'imiyoboro minini iringaniye n'imito. Akarere ka Rusizi kageze kuri 72 n'ibice 4, ni ukuvuga ku muriro w'umuyoboro mugari. Abaturage bacana umuriro w'amashanyarazi bageze kuri 61 n'ibice 3 ku ijana, mu gihe abakoresha izindi ngufu bagera kuri 11 ku ijana. Cyakora gahunda ya leta biteganyijwe kuri 2024 abanyarwanda bose bazaba bafite umuriro w'amashanyarazi. Akimana Ernest, BTN TV, mu karere ka Rusizi. Tariki enye z'ukwa cumi nibwo BTN TV yabagejejeho inkuru y'umugabo witwa Nizeyimana Mustafa wasezeranye imbere y'amategeko na Mukanyandwa Alice, batuye mu kagari ka Rwabutenge mu murenge wa Gahanga mu karere ka Kicukiro. Icyo gihe uyu mugabo yari yafashe umwanzuro wo kwiyahura muri Nyabarongo nyuma y'aho umugore we bashakanye imbere y'amategeko, ariko uyu mugore akaza kuzana undi mwana yabyaranye n'undi mugabo ngo yaje kumwaka amafaranga ajye gusura uyu mwana we yigaga i Nyanza, ariko uyu mugore akaza kuzana undi mwana yabyaranye n'undi mugabo ngo yaje kumwaka amafaranga ajye gusura uyu mwana we yigaga i Nyanza, gusa akajya kwirebera papa w'uyu mwana ngo amakimbirane agatangira. Ubwo akaba ari nabyo byamuteye kujya kwiyahura muri Nyabarongo, gusa Imana igakinga ukuboko nk'uko yabigarukagaho. Nabaje kusura kubana urarankurikira urambongo, amaze kunkurikira ndamushuka ndabwo ati ngiye mu Bugesera, subira mu rugo ndaje. Asubira mu rugo n'abantu nasize bari kuvuruga bari kuroko, nari mbabwiye ati nta yandi mahitamo bayi mama wanyu azabamenye. Ndamanuka, maze kumanuka icyo nakoze n'iki nahageze ndeba ko nta bantu bari hafi yanjye kugira ngo batamenya n'umenya ibyo ngiyemo. Amahirwe make nagize, hari abadamu bavuye mu Bugesera, niyo mahirwe make nagize. Mbona barambwiye ati wa mugabo warese kudusigira abana, ndabwiye ati nta kibazo. Nakuyemo umupira nipfuka mu mutwe, maze kwipfuka umutwe nahise nsimbuka umupira ngo ujugunya hanze, ndasimbuka nsimbuka mu mazi. Nuko ndibirambamo uko ibintu byagenze, n'Imana yabikoze, ntago nava ngo byagenze. Icyo gihe abaturage bamurohoye muri aya mazi bavuze ko ibingibi bidakwiriye, kuba umuntu w'umugabo afata umwanzuro nk'uyu nguyu ngo nawe rwose akwiye kwigaya. Ngiye kubona mbona yahise aca bugufi, ahise afata mu mutwe, ahita ataka cyane, arataka arataka. Amaze gutaka nagiye kubona mbona ahise amanuka ahita cuburira mu ruzi. Yagezemo aracubira acuburutse, nibwo twahise tumukuramo. Kuri ubu ngubu Nizeyimana Mustafa avuga ko nyuma yo gushaka kwiyahura gusa Imana igakinga akaboko, ngo umugore we yakomeje kumutoteza kugeza ubwo amwirukanye mu nzu. Kuri ubu ngubu ngo n'amafaranga yo gukodesha akaba yaramushiranye, akaba nta hantu afiteho kuba nk'uko yabigarutse. Maze kubikora mfata igikapu, mfata inshiramo imyenda, mfata n'akamatera, ndagenda njya gukodesha inzu. Nkodesha iminsi cumi n'itatu kugera kuko nanze kwishyura ukwezi, kuko numvaga yuko umugore iki gihe azaba yisubiyeho, akampamagara ngasubira mu rugo. Maze kwikodesha ntegeza ko umugore ampamagara ndaheba, mbere ndaho iminsi ndangirana ndaheba, ndongera nsubira mu buyobozi bwa RIB njya kugisha inama. Budamu ati ndavuga ngo ntabwo bamfunga, ubwo biba ngombwa ko ikibazo kinanirana. Barambwiye ati genda rero. Muri ibyo byose ahomba nifuzaga ko ubuyobozi bwamfasha bukandenganura mu mitungo twashakanye n'umudamu, bakampesha uburenganzira mu mitungo yanjye, nkagiraho mbarizwa ntagiye gusembera ngo ndimo ndakodesha inzu, kandi nanjye mfite inzu mu rugo zibamo bapangaye. Mpesha uburenganzira nkagira inzu mbarizwamo, aya mafaranga nagombye kuba ndi kutakaza hanze yakishyure n'umwana ishuri, yagakoze n'ikindi kintu cyerekeranye kubana twabyaranye n'uwo mudamu, kuko ndabona umudamu we ntabwo yifuza kubakana nanjye. Ubwo rero bibaye byiza ubuyobozi bwandenganura, muri make aho kuba ntawo mfite ahantu ho kuba, kandi mfite imiryango itanu ikodeshwa n'inzu umudamu abamo. Umunyamakuru wa BTN TV yagerageje kuvugisha uyu mugore wa Mustafa ngo amubaze impamvu yirukanye uyu mugabo we, gusa nomero ya telefone ntitwayisanga ku murongo. Kaba ari nako byagenze ubwo twageragezaga kuvugana n'ubuyobozi bw'umurenge wa Gahanga, nabwo tukabubura ku murongo wa telefone kugeza ubwo twateguraga iyi nkuru na rwego na rumwe tugeze tubasha kuvugisha. Nubwo uyu mugabo arimo gusembera, nyamara afite inzu yabanagamo n'umugore we ndetse n'imiryango itanu
ifite abapangayi bityo agasaba ubuyobozi bw'inzego z'ibanze kuba bamushakira umuryango umwe yaba yihengetseho mu gihe ibibazo bye n'uyu mugore ngo bitarakemuka ngo kugira ngo yirirwa sembera mu gihe ubuyobozi buzagira icyo butangariza itangazamakuru iyi nkuru tukaba tuzayigarukaho mu makuru yacu ataha nge ndi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali.